Mwaha ikaze kuri YouTube channel Matene Art, mwaha ikaze. Ni mu kiganiro Ibyiyumvo ku ngingo zitandukanye hamwe na Matene. Uyu munsi mu kiganiro Ibyiyumvo navuze nti inzoga, amasengesho n'itabi n'urukundo byose ni ibiyobyabwenge. Byose ni ibiyobyabwenge kuko byose ni ibintu bishobora kugufata bikagukura mu isi imwe bikakujyana mu yindi, kuko usanga umuntu usenga cyane ni umuntu uva mu mubiri usanzwe ngo akajya mu mwuka, kandi usanga n'umuntu unywa inzoga wasinze n'uwanyweye itabi bafashe ngo ibifuri, nabo ni abantu bahita bajya mu yandi mavuta ku buryo biyumva ukundi, kumwe n'urukundo. Urukundo narwo ni ikintu kigufata ukaba nk'ikizongwe, ugashyuha, ugasabayangwa, ku buryo wisanga ibintu watinyaga gukora mu ruhame urabikora. Umuhanda wajya gucamo wiyorobetse, abakubonaga wiyorobetse, ejo muri uwo muhanda bakubona wugwatiranyemo n'agahungu cyangwa n'agakobwa muri gusomanira mu muhanda. Ugasanga rero ni ibintu bishobora kugufata bikakwambura ya sura yo kwiyorobeka, bikakugira wowe wa nyawe, kuko usanga ari ibintu nyine. Burya inzoga ni akagabo, inzoga nayo n'itabi byose ni akagabo, kuko ni ibintu bishobora kugufata wowe wa muntu wiyobereka, wirirwa uhisha ibinyoma. Iyo umaze kubishyiramo utangira kwiyumva fresh, ukiyumva noneho ugatangira ukavuga n'akari murori, akari murori, wowe wa nyawe, ugatangira kwivuga pe, ku buryo uvuga ukuri ko kuri. Urumva rero byose ni ibintu, niba babyita ibiyobyabwenge, ni amasengesho, urukundo, inzoga n'itabi, byose ubwo byose ni umujyo umwe, kuko nk'amasengesho habaho ikintu cyitwa ngo kujya mu mwuka, mugasenga, mukatura. Hari igihe uba wagiye gusenga, noneho bajya muri wa mwuka wabo uri gusenga ukatura. Uzi ko hari igihe wivamo ugasanga umuntu wafashe nko ku ngufu, wishe abantu, wahemutse, wasambanye, wagize ute, agiye kwatura, aratuye, yaganiye mu mavuta, akivamo akavuga buri kimwe. Urumva bimeze nk'inzoga, ntaho bitaniye n'inzoga, kuko n'inzoga iragufata, wari wiyorobetse uri umuntu uhora mu binyoma, ugashiduka wivuze kabisa, wivuze kakahava, kuko ukavuga ibyawe, ukitatura, ukiva umuzi. Rero n'amasengesho ni uko, n'amasengesho aragufata ukamera nk'uri gutumura urumogi, ku buryo ujya mu wundi mwuka, mu mavuta, bigashiduka wavuze n'akari murori ngo uri kwatura, ngo wagiye mu mwuka. Rero iyo mbyumvishe numva ari nk'inzoga cyangwa itabi, ni nk'urukundo. N'urukundo ni uko, urukundo ruragufata rukaguhindura zezenge, ukaba ikizongwe. Ntuzumve n'abahanzi ati: "Arambyinisha nkaba ikiragi, nkata ubwenge, nkiyahuza waragi," ngo ni wowe mbura nkabura amahoro. Mbese ni nk'uko uzacunga umuntu unywa agatabi cyangwa unywa akayoga. Ntabwo umuntu unywa agatabi cyangwa nka nyogokuru afata igikamba, na sogokuru ni uko, ariko cyabuze mu nzu ntabwo twayiraramo kuko tugomba kurara tugiga mpaka tukibonye. Rero usanga amasengesho n'umuntu wayasenze niwe muntu wirirwa mu masengesho ku wa gatatu, ku wa kane, ku cyumweru, ku ki byose, yirirwa ashaka ngo aho bahanura. Urumva ni nk'ibiyobyabwenge, nabyo byose ni kimwe, ariko nyine nuko umuntu abivuga b'imyemerere bakazamura ivogonyo, ariko ayo bigira yose byose biri mu rwego rumwe. Inzoga, urukundo, gusenga n'itabi byose ni ibisindisha, kuko byose ni ibiyobyabwenge. Ariko rero nta nubwo njye nakabyise ibiyobyabwenge, kuko niko kuri, kuko ni ibyerekana umuntu nyawe, kuko umuntu nyawe ni uwo muntu tubona yamaze gusinda akora buri kimwe, kuko aba ari we nyawe. Kuko wa muntu utukana nyine uhita umubona kabisa iyo yamaze kwifuhagira ibyo byose navuze haruguru, cyangwa se kwa kwiyorobeka kose kubivamo ukaba wowe nyawe. Ariko nyine niyo mpamvu rero barabica kubera ko baba batinya ko umuntu ashobora kwivuga akitatura, akivamo n'ibiki, cyangwa akaba uwe nyawe. Ko umuntu ari we nyawe, ni umuhemukiye yakubwiza ukuri, ntabwo yabica ku ruhande. Ariko umuntu iyo ashonje, atafashe ibyo byose, aba ari concentré kuza gutekereza. Kugoreka ibintu, guhengeka ibintu hirya hino. Ariko iyo umuntu yagafashe, ntabwo ushobora kumubindikiranya, ntibishoboka, uramubwira agahita akubwiza ukuri. Rero urukundo, amasengesho, inzoga n'itabi, byose niba byose byitwa ibiyobyabwenge, byose ni ibiyobyabwenge. Ko byose, niba itabi n'inzoga babyita ibiyobyabwenge, n'ibyo byose mubishyire mu biyobyabwenge bibi cyane, ndetse bya bindi karimbuzi. Ubwo noneho amasengesho yo, amasengesho urakinisha amasengesho, ariko ujya mu mwuka wakatura, ukatura ko nk'ubu hari umuntu nzi yagiye mu rusengero aratura ngo yacaga amashu muri bya bindi byo guca amashu, ni bya bindi byo gukata igihanga ukakigurisha, igihanga cy'umuntu. Urumva aratangira kuba yajya mu mavuta, bya bindi byabo mu ndimi, aravuga, aramanuka agiye mu mavuta, birangira yivuyemo. Avuga ukuntu yacaga amashu, ukuntu yacuruza igitwe, bakavuga ayo bamuhaga. Ako kanya polisi barahamusanze, baramucakiye, bamujyana ubwo. Ariko nyumvire nkawe nyine, ntuzi ubwo ibyo bintu si ikiyobyabwenge? Kuko ameze nk'umuntu wamaze kunywa urumogi, yamara kunywa urumogi agahita yiyongoza umuntu yajyaga atinya, agahita, niba wari ufitanye beef n'umuturanyi we, wantu uhita umwiyongoza ati: "Vipi?" Ariko ubundi ugahita umubwiza ukuri. Rero n'amasengesho uhita uvugisha ukuri. Wa wundi, wa muntu wajyaga ubona yiyorobetse, yagenda gutya, yigize inyoni nyinshi, uhita umubona. Urumogi rero narwo urarunywa, rwamara kukugera mu bwonko cyangwa n'ikibyeri, wiyumva fresh, ugahita uvuga ati: "Ewana, ubu noneho ngiye kwiyongoza kanaka." Niba utajyaga uhemuka, urahemuka. Niba hari umuntu watinyaga kubwiza ukuri, kumutuka, ebana umuvimuzi koko, umuvimuzi, ukamubwiza ukuri, ukamubwira inani na rimwe. Rero usanga biriya bintu nyamara ahubwo nibyo byiza cyane, nibyo byiza cyane, kuko bituma tumenya abantu. Kandi rero umuntu uzatinye, ariko umuntu utanywa akantu, umuntu utanywa akantu burya aba ari umukeca, aba ari inkeca mbi cyane, aba ari incakura ahubwo y'inshobera bantu, kuko usanga ahora ari concentré ku kuvuga ibintu, abigoreka cyangwa abicurika, abicurakanura, kubera ko ahora ari concentré kugira ngo hato adasobwa akivamo. Rero ujye utinya uwo muntu, ujye utinya uwo muntu, usanga ari mubi cyane. Rero inzoga, itabi, urukundo n'amasengesho ni ibintu by'ibiyobyabwenge bibi cyane, biri imbere cyane, kuko usanga abantu babikoresha bose usanga bameze kimwe, bose bivamo ntacyo baba bagitinya, usanga ari abantu bagiye kure. So rero najya iyo comment nanjye nyitere, kuko nubigenzura urasanga ari kimwe. Mwari muri kumwe na Matene, nagira ngo nako gacomment ngashyiremo. Sawa rero, murakarama.